kiramo ibindi nyine bitewe n'amateka bagenda bakubwira. buriya sosiyete akenshi tubamo usanga dukomezanya. Yego. Habaho buriya hari ikintu cyiza cyo gukomezanya, kabwira ati nubwo habaye ibi ariko kongera kubaho nibwo butwari. Ibyo nabyo bari ikintu gifasha. Ikindi ariko ni no kuba nk'uko nabivuze mbere, bya bindi mbona iyo mbishyize mu bihangano ubaye nk'aho hari ikiruhutseho. Yego. Genda hari ikintu uruhukaho, yenda n'icyo abahanzi navuga tusa nk'aho turusha abandi, ikikubabaje cyangwa ikigushimishije urakivuga, cyafasha abandi ukabura ruhutse. Yego. Ariko ibyo nkanjye kubera ko njya ahantu henshi numva ubuhamya bwinshi. N'izo ndirimbo nagiye numva ibintu byinshi bitandukanye. Nanjye mba nzi byinshi buriya, ahubwo se n'ibyo nzi no kubivuga se ugira ngo babivuka irangiza. Ariko buhoro buhoro akomeza twibuke kandi twibuka. Yego.